Ni akahe gasurnom bakwita ukiri umwana muri iyo myaka? Gasurnom? Akazina bakwita. Simbiriri. Ese ni akahe gastory ni cyangwa se ikintu kera ukiri muri iyo myaka wari uzi ko ari ukuri? Ko umwana aca mu mukondo. Nyuma ugahita usanga Umwana aca mu mukondo. Niwe muhanzi wakunda? Marina niwe muhanzi nakunze. Ese Marina yari ufite imyaka? Munsi y'imyaka 15, wafana Marina? Hmm? Wakundaga filime? Oh, ntabwo iwacu twarebaga televiziyo, nawe kwa nyogokuru. Murakoze. Igisimba natinyaga? Ah, gase. Kinyabwoya. Ukiga primaire, naye manota mabi wigeze kubona? Ahubwo se ntayahe meza nagize? Ladies and gentlemen, welcome again kuri On Rico Media. Ino imvanze indimi ngo welcome again kuri On. Oh yeah, and welcome on Rico Media, channel yanyu, channel abanyarwanda, channel. Iyi channel ni iyanyu. Mwese Mukore ni iyanyu. subscribe. Cyane cyane Abarundi. Ah, Cyane cyane uratangiye. Abarundi n'Abarundi kazi. So nkaba rero ngarutse, muranzi neza, banyita Egide Gerard San aka Mike. Mike. Nkaba ndi kumwe na Maya. Isimbi Sabrina. Oh yeah, ari kumwe na Maya aka Isimbi Sabrina aka Maya. Yes, so rero twabazanaga content muri rwa rwego kugira ngo tubamare irungu. Ni content, ni ikintu ngiye kuzajya nyuzaho akenshi kenshi gashoboka. Buri munsi. Nzajya mbazanira abantu, oya si buri munsi nawe, nzajya ngiye kujya mbazanira abantu mukunda, bamwe mukunda muri sinema nyarwanda, bana nibo bantu banjye, nibo muryango wanjye, nibo ngiye guhera. Abanyamakuru. Urumva, ubwo nibikunda nzagenda nzana n'abandi n'abandi n'abandi, ariko uyu munsi nzabazaniye content twise mu buto. Mu buto ndi kuvuga ntabwo ari bwa bundi bukaranga ifiriti, ndi kuvuga ubuto nyine, ubuto, ubwana, mu bwana bwacu, mu Ubwana buto. bwacu. Tugenda Byaturanze. Naga content rero nzajya mbaza aka content ukuntu kameze. Ngiye kukubaza utubazo two mu buto duteye amatsiko, dusekeje, kugira ngo tumare irungu abanyarwanda. Twende. Urabyumva ute? Twoji. Ubu turi kumwe nande? Kwanza ivuge, Isimbi ivuge. Sabrina, Akora iki? aka Maya, Sabrina? Ni umukinnyi w'amafilime, umudirector, umwanditsi. Aho byose Hey, ndumva ari filime, nta kandi kazi. Nta kandi kazi pe. Kuri Ruiko Media. Isi aka ni agachallenge aho nyine kari funny. Ubundi nta nubwo nzajya ndenza ku bibazo biri hejuru y'imyaka 15, ni kuva hejuru ku myaka 15 tumanuka dusubira Tuba ku hasi. myaka 5. Yego, utangiye kumenya ubwenge. Isi, ni akahe gasurnom bakwita ukiri umwana muri iyo myaka? Gasurnom? Akazina bakwita. Simbiriri. Simbiriri ifata ni simbiriri. Hari umuntu twari duturanye. Egera mikoro, iyi mikoro bivuga Hari umuntu gahoro. twari duturanye, yari umusore mukuru. Kera yajyaga ahamagara Simbiriri. Arasuze indirimbo bajya baririmba ngo simbi sirina sirina sirina, suyizi ane, noneho Uriya mwita akanyita cameraman, ntabwo Cameraman. Camerawoman. Telefone yanjye. Camerawoman, eh. Yego. Ubanzaniye telefone. Aho gasiteri. Urumva akajya ampamagara ngo Simbiriri. Simbiriri na na na. Simbiriri, nkarakara nyine, nyiri umwana, nawe urabyumva ko Niko gasurnom. Niko gasurnom bakunze kunyita. None se isi Ariko hari irindi zina bajyaga bayita. Niyo utu dusiga dushaka. Hejuru ya 15, kandi bavuze munsi ya Oya, ni munsi ya 15. 15, nta kibazo ko nta kibazo. Isi, kera hari ukuntu abana twakugana, nkanjye hari ukuntu nitanzeho urugero. Hari umuntu wumva ushaka kuzabawe cyangwa se utuntu wakunda kwigana. Njye nakunda kwigana filime za Jackie, nkajya muri pasiparume mu rugo nkakubita udukiribiti ngo ya ngo ya. Wowe n'akahe kantu wakunze gukora wigana? Kubyina. Kubyina? Ariko na n'ubu uracyari umwana. Traditionnel. Akenshi kenshi, cyane cyane traditionnel niyo nakunze kubyina nkiri umwana. Isi. No kuririmba. Niwe icyo gihe muri iyo myaka niwe muhanzi wakunda? Marina niwe muhanzi nakunze. Ese Marina yari ufite imyaka? Munsi y'imyaka 15, wafana Marina? Yego. Ubwo ufite ingahe? Ese mfite imyaka, mfite 21. Marina se ntiyaje muri 2017, 16? Bro. 17. Bro. Nizo Nako ndirimbo sis. nakundaga kwigana. Hanyuma wakundaga filime se? Hmm? Wakundaga filime? Oh, ntabwo iwacu twarebaga televiziyo, nabaga kwa nyogokuru. Murakoze. Niwe mugani wibuka baguciriye nyogokuru? Abantu barwana n'abanyakuru bagira utugani twinshi. Mugani? Oya nyine, wambwira izina ryawo mu ncamake tu. Ntabwo mwibuka, nta nubwo mu rugo twakundaga guca imigani. Wumva icyo gihe wumva uzaba iki, cyangwa icyo kintu ni ikintu gishaka kuzaba cyo, cyangwa baragihinduye? Njyewe nyiri umwana, ntakubeshye, indege yarancagaho nkavuga nzatwara indege. Cameraman. Indege yacagaho nkavuga nzatwara indege. Kubera kurwaragurika nkavuga nzaba umuganga. Mbese byaterwa na situation. Ariko ngeze muri segonderi, nyine nibonyemo impano nyinshi. Nari umufashion, nari umubyinnyi wa traditionnel, nararirimbaga nubwo ntazi kuririmba. Ariko nyine muri njye nkiyumvamo ko nzaba umucelebrity, ariko ntazi icyo nzaba cyo, bitewe n'uko ibintu byinshi rimwe na rimwe ndabikora. Ibintu bya entertainment byinshi mu kigo narabikoraga: kubyina traditionnel, fashion, kuririmba, byose. Numvaga nzaba umucelebrity, ariko nkumva nanone ngomba kuzaba Miss Rwanda. Habuze iki? Habuze iki? Urabura ibiro mfite byo kujya muri Miss Rwanda. Aha ko wabigabanya. None yaranahagaze, habuze n'ururimi, ntabwo nzi indimi nyinshi. How are you? I'm good. Habari gani? Mzuri sana. Haya, muri Miss Rwanda nta Giswahili bakoresha. Comment ça va? Aha. Ariko kumu cameraman dusumbije umunwa kandi turi kuri micro. Camerawoman, vipi? None se nakaye gasimba wakunda watinye? Ya petit frère yakunda, yatinye ikinyenzi kujya kibonye ntija mu cyumba. Igisimba natinyaga? Ah, gase. Kinyabwoya. Ikinyabwoya cyankoragaho, Mana yanjye. Noneho twe mukecuru yari n'umuhinzi, rimwe na rimwe hari ibigori mu nzu, irindi hari ibishyimbo. Hari ukuntu mu gihe cy'isarura mu nzu nyine akenshi hari ibyumba byinshi biba birimo akavuyo, ntabwo haburamo ibinyabwoya se. Njye natinyaga ikinyabwoya. None se ukiga primaire naye manota mabi wigeze kubona? Ahubwo se ntayahe meza nagize? Oya nyine mbwiye, hade wagize uwaho wa nyuma. Oya. Cyakora nigeze ku inyuma yanjye higeze kujyaho abantu batatu. Wigeze kuba uwa kane uhereye inyuma, uhereye inyuma. Ariko ngewe byatewe no mu rugo. Okay. Isi ni akahe gastory ni cyangwa se ikintu kera ukiri muri iyo myaka wari uzi ko ari ukuri? Ko umwana aca mu mukondo. Nyuma ugahita usanga Umwana aca mu mukondo. None gusubije nazo ko none se waje kumenya aho aca? Nyine ngewe reka nkubwire. Njye nari nzi ko umwana aca mu mukondo. Noneho umukozi wo mu rugo arambwira ngo umwana aca mu gapipi, arangije ajya no kundega. Buri gihe babivuze barankubita. Ko yashiraga isoni uwo mukozi? Yari nyine simba aravuga ngo yari akiri umwana, mu myaka 18 gutyo nyine, n'umunani nawe aba arakiri umwana kwa. Iyi nari nzi ko umwana aca mu mukondo. Wakoze. Yaramukwiye gupositinga. Mwakoze mwebwe. Kandi ibya kera. Ni ibya kera. Ibya kera ibyo, ariko ihangane. Kugira ngo mubogere vuba. Twagiye. Nta kibazo. Komeza. Isi. Nagize ngo yazimye. Oya, oya, ikibazo ya cameraman nta nubwo yanyumva ko ibintu. Twagiye, komeza umbwire, mbwira wa muswa we. Nta kintu na kimwe muri icyo. Isi ni akahe kantu, ni ikihe kintu okay, muri iyo myaka ni ryari wigeze guseba? Yesu we, si ubu mbivuge? Niga muri segonderi mu wa kabiri, mu wa kabiri, mu wa mbere. Hari uko ni mu wa mbere kwa kuko nibwo nari ntarajya muri AERG. Hari ukuntu aba AERG bajyaga basohoka bakagenda, noneho umuyobozi wabo n'abandi bake barasohoka baragenda, amasaha yo kurya aragera. Ageze nyine, nawe urabizi inzara yo muri internat, abe ku mukobwa abe ku muhungu, nta muntu ujya wihagararaho. Twe noneho ntabwo bino biboro ngo byo kwarurira ngo mu madishi, ngo abantu bakaza kugabana kuri table, ntabwo byahabaga. Twe twasangaga mu gikoni batwaruriye ku masahani, twese fata amasahani. Ndagenda njya ku gikoni, twagiraga gestionnaire w'umunyamurinya, noneho wagira ngo abantu bananutse benshi bagira umururumba w'ibiryo. Bwatambutse. Urumva? Ndagenda mfata ibiryo, mfata amasahani abiri. Arangira arambwira ngo ibyo biryo ubishyiriye nde? Ndamubwira ngo mbishyiriye Kayitesi. Arambwira ngo mvaye ngo Kayitesi yagiye hanze suza hariya biriya biryo imbere y'abanyeshuri. Uzi ngo wakundaga ibiryo. Sha, mwanya inzara yo muri internat bari mbi. Noneho muri ya minsi chômage yegereje, nawe urabizi, nimba warize muri internat nta Ntabwo mafaranga uba ufite, ntabwo wahize, nta mafaranga uba ufite. Noneho ibiryo biba byatangiye kugabanuka mu kigo kuko bari iminsi ya nyuma. Nimba waryaga ibiryo bihagije, ukaba uri kurya ibyo waryaga uba uri kugabanyamo kabiri kugira ngo abanyeshuri bose barye. Si ukiri muto, nakahe kantu, ni irihe kosa wigeze gukora ugakubita inkoni nyinshi nyinshi nyinshi, inkoni nyinshi wakubiswe ukiri muto? Wari wakoze iki? Okay, reka nkubwire, njye ni mu buto bwanjye narakubiswe. Oya, cyangwa hari izi nyinshi zisumba izindi. Ariko reka nkubwire, ntabwo mvuze ngo inyinshi zisumba izindi. Njye ndavuga inkoni mama yankubise, kuko mu buzima bwanjye kuva navuka mama yankubise rimwe. Hari habaye iki? Twamaze kurya saa 6. Umukobwa mwiza rwose, nari nkiri muto, ariko nyine mu rugo bamfataga nk'umuntu mukuru, kuko mu bana bari bahari twari bane, ariko ninjye warimo mukuru, undi yari umuhungu. Maze kurya mpita mpaguruka ndigendera njya gukina. Mama arankurikira, yarankubise. Nawe gusa guhora iki ko? Nagiye ntanduruye. Isi wagusubiza inyuma muri iyo myaka, ni ikihe kintu wahindura? Waguha ubushobozi bwo gusubiza inyuma yo muri iyo myaka, ni nk'akahe kantu wahindura? Akahe kantu wahindura? Kantekereze neza. Ntabwo nakongera gukundana n'umuhungu nakundanye nawe twiniga mu wa gatatu. Primaire? Segonderi. Tuba noneho rero imyaka ndayigabanya. Mbese sinari mfite 15? Twimbwa rusubirira inyuma, tujye munsi y'imyaka 10 rero nanone. None si ibyo Munsi bintu? y'imyaka 10? Ikintu ntakongera gukora? Eh. Ikintu wumva wahindura, wateka kano kantu nagahindura, tuzo tuntu mbona nagahindura. Ntabwo nigeze nyara ku buriri. Cameraman, wigeze unyara ku buriri? Wapi. Okay, wahindura iki? Kantekereze, nahindura iki? Sha, nakiga cyane kugira ngo umukecuru atankubita. Ko reka nkubwire, hari umunsi umwe nigeze gutsindwa. Mama wanjye yabaga iri i Kigali. Noneho murumuna wanjye aba uwa mbere. Mu rwego rwo kumuhemba aramufata amuzana i Kigali, yansiga mu cyaro. Narababaye ku buryo yaje no mu rugo ndi no kumwumva aranga kujya kumusuhuza. Okay, none se nakahe kantu ukumbura ku buryo wumva nyine bibaye byiza ko ako kantu konyine, wenda gusubira mu buto ntiwasubirayo, ntiwakwifuza gusubirayo, wati aka kantu ndifuza iyaba aka kantu kagaruka? Kagaruka. Aha njye nakifuza, ntekereze cyo, reka nkubwire ikintu njya nkumbura mu buto bwanjye: kwicara mu giti cy'umwembe cyo mu rugo nkarya imyembe. Narayiryaga koko. Nicyo ukumbura gusa? Sha, ntiwakwicaramo? Oya, ntabwo nakicaramo. Kubira ibintu byawe vuba. Oya. Byari ndi kumva ari bya vuba kabisa, imyaka Oya, ndayigabanya. Nkiri mutoya nta bintu, hari ibintu byinshi ntibuka mwana, hari Eh? ibintu byinshi ntibuka pe, ntabwo Niyo nshuti yawe yo mu bwana ukumbuye? Ibiceri by'abana se? Inshuti yanjye yo mu bwana? Sha, inshuti yanjye yo mu bwana nakumbura n'uyu munsi turacyari inshuti. Oh wow. Sakwe sakwe. So nk'utwo mbona. Sha, icyo n'ubwa mbere nyumvise. Bano zaba bafunguye. Barasubiza ngo akabwa kuryinyo. Isi, thank you kuri Comedia, turagukunda. Iyi ni channel n'abandi yanjye. Baragukunda, eh? Hano ni Channel yanjye, hano ni mu rugo. Yego. Ariko Gira icyo ubwira murabyumva abafana. mute ngiye mfunguye cana? Batubwire muri comment. Mutubwire muri comment. Batubwire nuko ino boro bari kuyibona. Nyine ino content. mumbwire Isimbi Sabrine, muri kubona Isimbi Sabrine kuri screen zanyu, Isimbi Sabrine Ariko channel. izina wita ngo iki? Isimbi Sabrine cyangwa Isimbi Sabrine Show TV cyangwa? Nayita nka Isimbi Films, kuko mu minsi nshobora gutangirana Uzi impamvu ibiganiro. nashizemo films? Ni uko Isimbi Media. navuga ko niba ishobora kuza wishobora nawe ushaho TV inyura ibintu byose. Isimbi TV irahari. Oh, uko ntacyo. urabyibuka. Si umunsi mwiza. Nawe umunsi mwiza. Thank you. You're welcome. Ndakwemera. Nawe ndakwemeraga.